Bamwita Ara Trends yagize ati bro ndagufana cyane nabonye permis kubera inama zawe kabisa. Oh thanks brother, thanks kandi nawe warakoze gukurikirana inama zanjye. Reka mbabwire ko inama buri arizo zitanga permis, naga amasomo myiza ari yatanga permis. Wari abantu neza mbizi neza badukurikiye muri kano kanya bamaze gukora ibizamini bya permis inshuro nyinshi cyane kandi babahanga bazi imodoka ariko byanze ko batsinda papa. Hari n'abandi bakurikije inama twatuntu mufata nkaho tworoshye tumwe mvuga abantu bakumva ngo ndi kurondogora. Hari abantu bajya bambwira ati uvuga ibintu byinshi cyane, biriya bintu byinshi cyane mba ndi kuvuga. Rero abanyabwenge nka ba Trends baba barimo barakuramo ibyabo bro, baba bari gukuramo ibyabo. Rero niba ukiri aho ngaho wumva ibintu byose kumva ni byinshi cyane, ufite ikibazo gikomeye cyane. Ati brother turakwemera cyane kabisa, none se no ku zindi kategori niko bizagenda? Je pense ko hano yatubazaga ku bijyanye n'uburyo ikizamini cya permis kigiye guhindurwamo nk'uko twari twabibonye muri video twari twakoze ubushize. Ubwo rero abantu mwese nyaboneka mutarafata permis cyangwa se mutarakora ibizamini bya permis, nabagira inama yo kuba mwakwinjirira igihe cyanyu ni iki ngiki, namwe mukaba mwashaka impushya zibemerera gutwara ibinyabiziga, kuko muri iyi minsi iri imbere bishobora kuzaba bigoranye mu kuntu. Narabibabwiye ntabwo ndi bwongere kubigarukaho cyane, ariko izo nama zo ngira ngo narazitanze mu minsi ishize. No kuvuga ngo hari code ubu ngubu, code zirimo by'umwihariko mu karere ka Bugesera mu mujyi wa Nyamata. Ukeneye gukora ikizamini watugana tukagufasha, wahamagara kuri nimero reba kuri screen yawe kavugana n'icyicaro gikuru cy'umusongozi bakagufasha uburyo ushobora gukoramo permis uri safe, udahuye n'abatubuzi, udahuye n'abantu ngo bakujye mu mutwe bagutesha umutwe muri rusange. So abantu mwese rero mwifuza gukora ibizamini cyangwa se abantu mwese mwifuza gufata code, mushobora kunyandikira kuri iyo nimero nkabafasha kubona amakode, ibintu bikagenda neza. Hari abantu bakijya guhendwa n'aba agent ba hato na hato ngo babafatire amakode. Mujye mumbwira mbafatire code for free, mujye mumamagara mbafatire amakode. Nge nta mutima mubi kabisa, ntanda y'umushinyi, ibintu biriho usibye umururumba ariko ibintu biba biriho. So reka nshimire abantu bose rero baba banyereka ko badukurikiye umunsi ku wundi, nshimire cyane kandi abantu bose bagiye bangeraho kuri tele tugakorana, nshimire cyane kandi abantu bose bakoze subscribe ku rubuga rw'umusongozi. Niba nawe uri mushya kuri iyi channel, reka mwibutse gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza guhana updates ikintu dusabwa gukora cyangwa se z'icyo twakora kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, twiteze n'imbere, ibintu bikomeze kuryoha muri rusange. Nababwiye ku bintu bijyanye n'amamodoka ya automatique ndetse na manuel ahantu bitandukaniye. Uyu munsi nkaba nshaka kubabwira ibyuma bibiri mugomba kwitaho mu gihe mugiye kugura imodoka. Noneho sasa, ese ugiye kugura imodoka ni ikihe kintu wowe ureba? Iyo ugiye kweseye imodoka yawe ni ikihe kintu urebaho cyane? Ureba iki cyane cyane? Hari ibyuma bibiri mu modoka rero ugomba kwitaho. Icyuma cya mbere ni icyuma cya boîte, icyuma cya kabiri ni icyuma cya moteri. Ibindi byose buriya wabikoresha, ariko nusanga imodoka ifite ikibazo kuri boîte, ifite n'ikibazo kuri moteri, iyo ngiyo uzayihorera, izaba ari nyabibazo kabisa. Hari umuvandimwe wambajije ku isomo rya demarrage ngo ese bahagarara imbere y'ikona cyangwa bahagarara inyuma y'ikona? Ntabwo bahagarara imbere, nta nubwo bahagarara inyuma, ahubwo duhagarara central mu bipimo tuba twahawe mu gihe turimo turiga demarrage. Niba utarigaho imodoka cyangwa se utarafata amasomo y'imodoka, wagenda ugascrollinga ukareba demarrage nigishije ku musongozi, byagufasha cyane kumenya uburyo duhagarikamo imodoka. Ikibazo mfite formule ntago ziba ari zimwe, ya formule ntago ziba ari zimwe nyine, usabwa kubikora muri formule wahawe. Ubikora muri formule wahawe, icyo kintu kizagufasha kabisa, ibintu bikagenda neza cyane. Ikindi kintu nabivuzeho kenshi, ni amakosa abanyeshuri bajya bakora mu gihe barimo barakora ibizamini bya permis. Ugasanga nk'umunyeshuri yishyizemo k'abapolisi ngo ari abagome. Umuntu arakubera umugome gute atakuzi, atazi aho waturutse, atazi ngo bimeze bite, mwahuriye kuri teraje kugukoresha ikizami ariko wewe wishyizemo ko ari umugome. Hari nabo njya kumva nk'umuntu aramamagaye arambajije ngo abapolisi bahari ngo ntari bisi. Bro, always uzajye wumva ko igisubizo ndi buguhe ko ntaribi kandi koko ntaryo. Niba umamagaye ukambaza ngo abapolisi barimo barakoresha ikizamini ntaribi, abo bapolisi nababonye uwo munsi mu gitondo wenda baje, urumva koko gemba ninjiye mu mitima yabo? Ntabwo cyari ikibazo ukwiye kubaza mwarimu. Ikintu cya mbere, izera ibyo wize, ugenda ukora ibyo wize, Imana ibiyobore, nibigenda neza utsinde ubone perime yawe. Naho ibintu byo kubaza mwarimu ngo mwari ngo abapolisi ngo mufite kuri site yanyu se ngo ni sawa ngo barazitanga ntaribi, nta mupolisi waguha perime utayikoreye. Icyo ni icya mbere.
ugomba kuza wizeye amasomo yawe, nta bintu byo kuza wizeye ko abapolisi bahari ngo ari abana beza. Ntabwo bino bizami bikoreshwa n'abamarayika, bikoreshwa n'abantu, kandi nawe uje kugikora uri umuntu. Baguhaye inshingano zuriya mupolisi aba afite, nawe hari ibintu utabasha. Hari umuntu uza nk'akaza kubera agahinda ka perime yifitiye, gatangira ati jye wangira umupolisi nta muntu wajya ubura perime rwose. Aho byaba byakunaniye rero, waba utangiye guhemukira uwagutumye bro. Ikintu kiriho, niba ugiye gukora ikizamini cya perime, wikirirwa ushakisha ngo amakuru y'abapolisi bari kuri site. Ikintu cya danje ahubwo ugomba gukora ni ukwiga neza, cyangwa se ukabaza ngo abapolisi bari kuri site yanyu ni ibihe bintu badakunda. Iki nicyo kibazo cyonyine wemerewe kuba wabaza mwarimu wawe. Niba ugiye gukora ikizamini kuri site, mubaze ngo abapolisi bahari ni ibihe bintu bakontaho, cyangwa se ni ibihe bintu wakora bakaguha perime. Nta mpamvu yo kubaza mwarimu ngo abapolisi bahari n'abana beza. Abapolisi bahari n'abana beza, ubwo urumva cyari ikibazo ukwiye kubaza mwarimu wawe. Icyo ntabwo ari ikibazo ukwiye kubaza mwarimu wawe, ahubwo ukwiye kumubaza ese abapolisi bahari bakunda ibintu bikozwe gute, niba ari demarage bayikoresha gute, bakabikubwira. Hari umupolisi ushobora kuguhagarika kuri demarage. Abapolisi bakoresha ibizami mu buryo butandukanye buriya, kandi abapolisi ntabwo bahora kuri site ari bamwe, barabahindura. Hari umupolisi ushobora kuguhagarika kuri demarage, akaguhagarika amasegonda nka 20 atarakwemerera ko watsinze. Hakabaho no guhagarika amasegonda 5 agahita kwemerera ko watsinze. Urumva nk'abo bantu ntabwo baba bakoresha ikizamini kimwe. Urumva rero niba umuntu uje akaguhagarika amasegonda 20, kandi wenda waragiye kuri site haro aho bahagarika amasegonda 5, uwo muntu w'amasegonda 20 uzamufata nk'ari umuntu mubi, kandi mu by'ukuri ntabwo ari umuntu mubi, ahubwo arimo arareba ko ibyo wize ubizi, ubihagazeho fresh. Ni ukuvuga ngo rero hari ibintu mutagomba kwitiranya. Mwikwitiranya ngo abapolisi ni babi no gukora ikizami. Wemenya ngo ese ikizami cyanjye ndasabwa kugikora gute. Baza amakuru y'ikizami kiri gukorerwa kuri site, wirinde kubaza amakuru cyangwa se no kugenda uvuga ngo abapolisi bahari ngo ni beza, ngo ni ibiki, ngo ni ibiki. Nta mupolisi muba muziranye, nta kintu na kimwe. Ikintu kiri wowe ni ukujya kuri site ugakora ikizami, niba ari perime utsindiye ukayitsindira ukayitwara, cyangwa se bikanga. Ikindi kintu nakubwira ni iki ngiki inshuti yanjye, ibintu byo kuza mu gitondo uje gukora ikizami ukaza nta cyangombwa na kimuzanye. Mwirinde stress mwitera mu gitondo mbere yo gutangira ikizamini. Mwirinde ama stress mwitera mu gitondo mbere yo gukora ikizamini. Niba ugiye mu kizami, making sure ko provisoire yawe ifite mu ntoki, making sure ko indangamuntu yawe uyizanye mu ntoki, making sure ko ibyangombwa byawe byose ubizanye mu ntoki. Biri hard. Ubundi winjire mu kizami, ukore witonze, Imana izabiyobora, ibintu bikugendekere neza cyane. Reka nshimira abantu mwese tubana umunsi ku wundi, nshimira abantu mwese mukurikirana Umusongozi, nshimira abantu mwese mwakoze subscribe ku Musongozi. Nanjye mbabwiye ko nazabatenguha, tuzabana till the end. Was popping my people. Hasta la vista.